gusuhuze cyane nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane kuri Sec Channel na Shangazi Emma Claudine, hanyuma nkubwire ko uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu bitanu ugomba kwigengeseraho mu rukundo. Mu rukundo rero bisaba kwigengesera, mu rukundo bisaba kuruguyaguya, mu rukundo bisaba kuguhira, mu rukundo bisaba kugira ikintu umuntu akora kugira ngo rwa rukundo wagize amahirwe ukabona ruzakomere koko cyangwa se ruzarambe ruzamara igihe kinini. Twarabivuze ko nubwo urukundo rusa naho rutagurwa, nta kintu na kimwe ubikoraho kugira ngo rwizane abantu babiri bahura mugahita mwumva koko murakundanye murahuje, ariko ntabwo bisobanura yuko nta kintu na kimwe uzakora kugira ngo rwa rukundo rukomeze kuryoha mu minsi yarwo yose no kuzaramba. Ugomba kugira icyo ukora. Rero ngiye kukwereka ibintu bitanu ugomba kwigengeseraho mu rukundo. Ikintu cya mbere kikaba cyitwa icyizere. Icyizere ni ikintu gikomeye cyane ugomba kwigengeseraho. Ugomba kukigengeseraho mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uko ugomba gutinda kwizera wa muntu mwatangiye gukundana. Umuntu mwatangiye gukundana we uhita umwizera, uhita wumva ko ibyo akubwira byose ari ukuri, uhita wumva yuko ibyo agusabye cyangwa se agize gute ngo mbese uhite wizera ibintu bye byose. Tinda kwizera uwo mukundana. Icyo ni icya mbere ku cyizere. Hanyuma icya kabiri ni uko nanone ugomba kwirinda kwangiza icyizere uyu muntu atangiye kukugirira. Icyizere umuntu aracyubaka buhoro buhoro, etape par etape, buhoro buhoro. Igihe cyose rero umaze kugira icyizere mu muntu mukundana cyangwa se nawe amaze kukigiramo, irinde kwangiza iki cyizere, kibungabunge ku buryo bukomeye cyane, kubera yuko nubwo bwose gisaba imyaka itabarika kucyubaka, ariko kugisenya ni amasegonda makeya gusa. Akantu gato cyane uzamubeshya kakavumbura, ibintu runaka uzamubwira ngo ari kumukorera ntubikore, bya bintu bito cyane bizasenya icyizere kugira ngo kizajye kugarurwa, noneho byo byazagusaba igihe kinini gishobora no kwikuba icyo wamaze wubaka cya cyizere. Ariko noneho icy'ingenzi si igihe, icy'ingenzi ahubwo ni imbaraga nyinshi cyane bizagusaba kugira ngo cya cyizere cyongere kigaruke, kuko bigusaba kugira ibyo wigomwa, bigusaba kugira ibyo uhindura, bigusaba kongera kugaragaza ko uri umuntu wo kwizerwa nyuma yo guhemukira umuntu. Ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma ikintu cya kabiri mu bintu ugomba kwigengeseraho mu rukundo kugira ngo rwa rukundo rurambe kandi rurambe ruryoshye, ni ikintu cyitwa amafaranga. Amafaranga arakenerwa mu buzima, nibyo, kandi niba winjiye mu rukundo ushaka ko ruba nyarwo, ruba ruryoshye, nibyo nayo mafaranga azakora. Ariko ibuka gutandukanya amafaranga umuntu atunze na wa muntu ukunda, umuntu nyirawe, umuntu ku giti cye. Ibuka kumutandukanya n'amafaranga. Ni ukubera icyo ugomba gutandukanya umuntu n'amafaranga, ni ukubera ko amafaranga koko ashobora kugura byose, reka mvuge ngo hafi ya byose, ariko amafaranga ntabwo ashobora kugura ibyishimo. Kandi urukundo rutarimo ibyishimo, urukundo rutarimo kunezerwa, urwo rukundo ntumbaze ngo ni urukundo nyabaki. Ikindi kandi ugomba kumenya rero ni uko uburyo uyasangira n'uyu muntu ukunda mu buryo butari ugusesagura, mu buryo cyangwa se butari ugushaka kumugura, nabyo ni ingenzi cyane. Urukundo ntabwo rugurwa. Nta nubwo kugira ngo umuntu agukunde nyakuri umugura. Hari ibintu uzamukorera birumvikana bisaba amafaranga, hari ibibazo ushobora kuzamukemurira, hari ibyo ushobora kuzamufasha, hari ibyo ushobora kuzatangaho amafaranga, ushobora no kumuha n'amafaranga rikide, ariko bitandukanye no kumugura. Wikumva ko kubera ko umuntu wamuguriye ishenete cyangwa se wamuhaye ikintu runaka, kuko ngubwo en échange cyangwa se agomba kugukorera ikintu runaka umusabye byanze bikunze, kubera ko ameze nk'aho kuri mu mwenda. Tandukanya rero gukunda umuntu no kumugura. Ushobora rero guhundagazaho nanone uwo wakunze ibintu byinshi, amafaranga, ukamugurira ibintu bihenze, imodoka nziza niba uri muri ubwo bushobozi, ikanzu nziza, shenete, ibiki, ariko ukiyibagiza yuko ashobora kuyarya, ashobora kwakira ibyo bintu akabinezerwamo, ashobora kugumana nawe kubera yuko umeze nk'umusesaguraho ayo mafaranga, nk'uyapfusha ubusa, nk'uyatera inyoni, agakomeza agafata ya mafaranga arimo, ariko arimo kwisekera, ahubwo atari mu rukundo nyarukundo, atagukunda by'ukuri. Zirikana rero icyo kintu, menya kwigengesera ku mafaranga, umenye uburyo yakoresha mu buryo navuga ngo buringaniye, uburyo butaza gutuma wa muntu urimo kuyasesaguraho agumana nawe mu rukundo byo kukurerega, byo kukubeshya kugira ngo yiririye ya mafaranga, aho kugira ngo abe mu rukundo nawe, kuko ari urukundo nyakuri koko. Kandi wibuke na wa muntu koko muri mu rukundo nyakuri, uburyo ukoresha ya mafaranga ngo umufashe kugira ibyo akemura, ntuyagumane nanone ngo ubingungu, uyagumane wowe wenyine, icyo gihe nabwo biba ari ibindi bindi. Amafaranga rero ni ikintu cyo kwigengeseraho.
Icya gatatu ugomba kwigengeseraho mu rukundo ni ikintu cyitwa inyuro. Birashoboka ko mumaze kwiyemeza kujya mu rukundo rukomeye cyane, wowe n'umukunzi wawe mwatangiye kuganira ibintu byinshi cyane birebire, ndetse akakubwira byinshi byamubayeho mu gihe cyahise mutaramenyana cyangwa se munaziranye, ariko mbere y'uko mwiyemeza koko ko mugiye mu rukundo. Biranashoboka ko mu bintu yakubwiye hari ibintu utishimiye kumva, ariko kuko umukunda cyane ukavuga uti reka nihangane, reka byihangane nire hanyuma dukomeze dukundane, nuko mugakomezanya. Uramenye uramenye ntuzamucyurire. Gucyurira umuntu ni ikintu kibi cyane, kubera ko gucyurira umuntu biri mu bintu bishobora kumukomeretsa umutima, kandi umutima wakomeretse kongera kuwusana, kongera kugarura bimeze nka kwa gutera ikizere umuntu. Kugira ngo umutima wakomeretse wongere ubusane, wongere ube muzima, umutima wakomeretse ntabwo ukunda neza, ukundana amaganya, ukundana ni ukuvuga ngo iyo umuntu yakomeretse ntiyagumye mu rukundo, ariko ntagakomeza gutanga ijana ku ijana ibyo yakagombye gutanga muri rwa rukundo, kubera yuko atakisanzuye, atakishimye, atakinezerewe. Irinde rero gucyurira umuntu utazavaho umukomeretsa bivuye ku bintu by'amanjwe byabaye mu gihe cya kera cyahise cya kera cyane. Hanyuma ikintu cya kane uzirinda mu rukundo cyangwa se uzigengeseraho ni ikintu cyitwa igereranya. Igereranya ni ikintu kibi cyane, ni ikintu kibi cyane. Ntugomba kugereranya umukunzi wawe n'abandi bantu mwakundanye mbere, cyangwa se ngo ugereranye umukunzi wawe n'abandi bantu ukunda mu buzima bwawe, yaba mu byo agukorera, mu bintu atunganya, mu kuntu atekereza ku bintu, mu kuntu yitwara. Wimugereranya na mama wawe, wimugereranya na mushiki wawe cyangwa na musaza wawe, wimugereranya na papa wawe, wimugereranya n'umukunzi wawe wa mbere, wigereranya umukunzi wawe n'undi muntu. Buri muntu wese aba ari umuntu wihariye ku giti cye, ufite uko abona ibintu, mukunda uko nguko ameze, wimugereranya n'abandi. Iyo umugereranyije n'abandi, uba ugiye gutangira kuzana cya kintu cyitwa gukomeretsa umuntu, kandi gukomeretsa umuntu nyine ni ibintu bitari byiza. Icya gatanu ndi bugarukeho muri video y'uyu munsi ni ibintu byinshi umuntu agomba kugengeseraho mu rukundo, ariko tandukanya gukundana no kubana. Gutandukanya gukundana no kubana ni ikintu cy'ingenzi cyane, cyane cyane iyo umuntu mukiri mu rukundo, mwaramaze kubyemeranya ko muri mu rukundo ariko mutaremeranya ko muzabana. Tandukanya gukundana no kubana, kuko isaha n'isaha bishobora guhinduka. Isaha n'isaha uyu nguyu ashobora kubona undi muntu akumva mukunze cyane kukurusha. Isaha n'isaha hari ikindi kintu gishobora guhinduka mu rukundo. Byibuka yuko icyo kintu gishoboka, kubifata gutyo bikurindira umutima, biragukingira, kuko bituma niramuka habayeho icyo kintu cyo kuvuga ngo birahindutse, utazahinduka wa muntu uvuga ngo ngiye kwiyahura, utazahinduka wa muntu uvuga ngo urukundo nyarukundo ntirubaho, utazahinduka wa muntu uvuga ngo urukundo rurabiha ngo sinzongera gukunda ukundi. Ibyo ni ibintu bibi uba utangiye kwiyemeza mu buzima, kandi bikugiraho ingaruka wowe kurusha ko byayigira kuri wa muntu waguhemukiye kubera ko urukundo yaruvuyemo atakugishije inama. Ndagushimiye cyane ko wakurikiye video y'uyu munsi kuri Sec Channel. Nanjye Shangazi Emma Claudine, ndagushimira cyane ko wakanze subscribe, ndagushimira wewe wakanze subscribe kuri iyi video yaririmo, wowe uhise ukanda subscribe nonaha, ndagushimiye cyane cyane, Imana iguhe umugisha. Ndabakunda mwese, ndabakunda cyane, mwebwe mukanda like, mushyiraho comment, mureba gusa mukigendera. Murakoze, murakoze cyane, nizere ko uzajya wongera ukagaruka kureba video za hano. Urakoze cyane rero, naho muri video itaha.